yitegekeye cyariye haleluya bazatungurwa no kubona uko bari batekereza kuza atari kubaye ndashimira Kristo ubuzima bwose arimo aburinda gukorwa naringize ngo Yesu akora ibyakunaniye yiyicariye may him perform what failed you Satan oya abikora yiyica may Jesus perform them umbiciza cyuyu mugabo abikora mwibanga abamwicaranye ntibamenye uko byagenze abikora mwibanga abamwicaranye ntibamenye uko byagize gute babategereza kurakorwa n'isoni bakurebera mu myaka umaze bakakurebera muri karitsiye bakakurebera mu bana bavukanye nabo hanyuma gategeka yiyicariye abitegeka yiyicariye haleluya aho watereye agaciro nihaguhera agaciro ntabwo igitangaza kizabera kure y'ikibazo wagize aho hafi y'ikibazo niho igitangaza cyawe gituye aho hafi y'aho waruririye niho igitangaza gituye aho bakubwiye ko utazatabarwa bakavuza induru nibo bakuvugirije impundu aba bavuze ko uzaseba nibo bagukomeye amashyi tera haleluya Yes, ashimwe. Praise Jesus. Kambasabe mwicarire. Let me ask you to sit. Ndanezerewe. I am so happy. Shimye Imana yarinze mwebwe mwese. I thank God who protected all of you. Shimye Imana ndinze mu rugendo. And I thank God who protected me in my journey. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Shimiye abakozi b'Imana Evangelist Bagabo Jean Bosco. I thank the servant of God Evangelist Jean Bosco. Umuririmbyi Weraris. The singer Weraris. N'inshuti zanjye. Are good friends of mine. Imana ibahe umugisha. May God bless you. Kubwo mwihariko nshimiye umushumba. Particularly I thank the shepherd. Wadutekerejeho akadutumira. Who minded about us and invited us. Mushumba ikaze uba waduhaye Shepherd, the way you will come us, nanjye ndari kwifurije mu bwami bwo mu ijuru I wish it for you in the kingdom of heaven umuntu wese tugiye kubana muri iri teraniro everyone we're going to be together musabiye umugisha uturuka ku mana I pray for you the blessings from God mwese muhawe ikaze you are all welcomed mwiri ijambo ry'Imana tugiye kuganira in this word of God we're going to share anitwa nyira Pasika Vestine I am by the names of Nina Presica Vistin. Ndumubyeyi. I'm a mother. Ufite umugabo n'abana bane. With one husband and four children. Ku izina ry'umwana nitwa Mama Baraka. By the name of mother I am called Mama Baraka. Hanyuma mazige kinini ntuye Musanze. Then it was for long ago living at Musanze. Ariko uyu munsi wa none ndi hano mu mujyi wa Kigali. But today I'm here in city of Kigali. Ndanezerewe cyane I'm extremely happy kongera kubona uburanga bwanyu to see again your beautiness mwese ndabakunda I love you all hanyuma mbarizwa muri ADEPR then after I belong to ADEPR church ariko ibyo si byo nirata but I'm not proud of that igikuru nuko Yesu yanyemeye but the most important is that Jesus accepted me munyemerere tuganire ijambo Imana ishize ku mutima Allow me then we share the word of God that's placed in my heart turarisanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana It's founded in the book of John Turasoma ibice bibiri We are reading in chapter 2 Umurongo wa mbere Verse 1 Abafite bibiri meze nk'iyi yanje The people was ni page 94 page Hanyuma reka dusome mu izina rya Yesu Hari ijambo rivuze ngo ku munsi wa gatatu hacujijwe ubukwe ikana y'Igalilaya kandi nyina wa Yesu yarahari kabiri Yesu bamutorana n'abigishwa be ngo batahe ubwo bukwe gatatu nuko vino ishize nyina wa Yesu aramubwira ati nta vino bafite kane Yesu arababwira ati mubyeyi tubigendanyemo dute igihe cyanjye ntikiragera gatanu Nyinabwira abahereza ati icyari bubabwire cyose mu gikore. Amen.
ndafashishwa nyina abwira abahereza ati icyo ari bubabwire cyose mugikore hari intango esheshatu zaremwe mu mabuye zashiriweho kwiyezereza kumuco kumugenzi w'abayuda wari uri intango yose irimo inshuro ebyiri cyangwa eshatu z'amazi karindwi yesu arababwira ati mwuzuze intango amazi barazuzuza bagera bageza ku ngara arababwira ati nimudahe noneho mushire umusangwa mukuru baramushira icyenda uwo musangwa mukuru asogongeye amazi ahindutse vino ntiyamenya aho iturutse keretse babahereza badasha amazi nibo bari bazi aha nibo bari bazi babizi umusangwa mukuru ahamagara umukwe aramubaza aramubwira ati abandi bose babanza vino nziza abantu bamara guhaga bakabona kuzana izitaryoshye ariko weho washinguye nziza abari nzo uherutse cumi n'umwe icyo ni cyo kimenyetso cya mbere yesu yakoreye Kana y'i Galilaya yerekana icyubahiro cye abigishwa be baramwizera amen amen ndanezerewe I'm extremely happy kubwira iteraniro imana iteranije for this congregation that God has made gather tugiye kuganirira ijambo imana ishize ku mutima we are going to talk about this word that God has placed in my heart maze iminsi mfite ubutumire bwanyu I had your invitation for a long time ago hanyuma rero nafashe umwanya ndasenga then after I took my time then I prayed iri jambo ni imana yari impaye this is the word that God gave me rifite insanganyamatsiko igira iti it has a theme that says inkunga ya yesu iza izabandi izarangiye comes while other support is over chaka ko munyumba I want you to inkunga ya yesu jesus iza izabandi zarangiye comes while other support is over nakire neza ijambo ry'imana receive the word of god Yesu Jesus ahagurukaje gutesha gaciro stands for disqualifying elite d'entrée ibitagira gaciro what doesn't have value ndashimira Yesu I thank Jesus ubuzima bwose arimo whatever life is in aburinda gukorwa n'isoni he protects it to be ashamed abanyumvise haleluya those who can hear me hallelujah ubuzima bwose Yesu arimo whatever life that Jesus aburinda gukorwa n'isoni from shame igihe cyose ugihanze amaso abantu all the time whenever you still face Yesu ntabwo aba yari yakaze Jesus yet come to your life. Igihe cyose ukireba kuri bashangazi. All the time you focus on your eyes. Yesu aba yihagarariye. Jesus stands somewhere. Noneho rero ahaguruka. Then he stands. Imbaraga z'ibyo wari wiringiye zirangiye. Kugira ngo yerekane ko ari hejuru ya byose. Mwamukomera amashi. Why can't you applaud to him? Yesu mumwongere icubahiro ntacho bitwaye. Offer more glory to Jesus doesn't matter. Noneho rata iri jambo tugiye kuganira uyu musore yari afite ubukwe ntabwo bibiri bivuga ngo umusore yitwaga andi hanyuma umusore yari ari gutegura ubukwe aho ati nkwiye gukora ibintu biremeza abantu nkwiye gukora agashya ubukwe bwanjye sindabukorera ahabonetse hose I'm not getting married to any place founded. Reka mukorere Kana. Let me go to Kana. Ikana rero. To Kana then. Wari umugi w'ubukera rugendo. It was a city of tourism. Abantu bose bumvaga bashaka kuruhuka mu mutwe. All the people used to feel like batemberaga Kana. They used to go to Kana. Kuko ubundi Kana. Because Kana. Birasobanura ngo. It has a meaning like. Impumuro nziza cyangwa se parfum. Good smell or perfume. Kuko habaga uduti tumeze nk'urubingo. Because they used to text. Kwahumuraga neza. Which had good smell. Kandi can. And can again. Habaga n'amasoko meza agira amazi aryoshe. There was good sauce which had pure water. Ngo wari umugi w'ubukera rugendo. To mean it
was a city of tomorrow. Everyone would feel like he needed to rest. Like we go to Gisenyi. Many people used to go there. So this boy was confident in himself. Then he said, my way might be placed to Galilee. Nabaje mu butembere bakamenya ko Yesu agira neza nabaje mu butembere bakamenya ko Yesu ashigikira abasenze uyu mugabo ngatumba ngiye kwemeza abantu ngiye gutumira ariko sindibagirwa urusha agaciro abantu atumira abantu noneho n'abadatumiye then even those he didn't invite bakumva ngo nubukwe buzaberikana when they could feel that the wedding would take place tugiye kuzareba uwo muntu they said we need to see this man wahanga yakaja gukorera ubukwe ahantu hahenze who went in an expensive place kukikana ngo habaga n'inzu ndangamurage Cause to Kenya was cyangwa si inzu iranga amateka inzu y'amateka hanyuma n'abatatumiye even those he didn't invite bagira amatsiko yo kutaha ubwo bukwe they was curious to attend the wedding hanyuma abantu baba benshi then the people become many buzura muri iyo nzu ndangamurage there was full in that house abandi baba hanze ari benshi others there was outside ariko nubwo ari benshi but even though there are many uyu musore yarebye kure this man looked far yagutse mu bitekerezo he crossed in mind muwo yatumiye among those invited ngatora Yesu he selected Jesus kandi yatumiye Yesu and whenever you invite Jesus ntabwo wenyine he doesn't come alone Yesu ntabwo aza wenyine aho Yesu ageze ibintu birahinduka kuko ntabwo abari wenyine abari kumwe n'amashami abanyumvise haleluya ndafashijwe n'ukuri kw'Imana haneho kubera abantu ubwinshi bwabo vino ngo ibibaye nke abantu batangira kongorerana then the people started talking to each other nagira ngo nkubwire rero I want to tell you then bojya abashungerezi that actually they walking ni bo bagira menshi mu bukwe are those who speak much nari mvuze ngo ni bagira amagambo menshi are they who speaks lot of words batangira bati wi they say yes we you vino kwitatu gezeho we didn't get the wine akabwira bari muri protocol bati mwibagiwe tell the people in protocol that you forget twebwe ntabwo icyo kunywa cyatugezeho buriya abavumba basakuza cyane kuruta abantu batwereye abavumba basakuza cyane kuruta batwereye ariko nubwo basakuza hari uwo utashe ucecekesha amagambo witwa Yesu basakuza batasakuza kuba Yesu ari mu buzima ntabwo tuzakorwa n'isoni ubuzima bwose Yesu arimo aburinda gukorwa n'isoni aba turi kumwe mutere haleluya mugabo nanjye ndamwemera hano mugabo nanjye ndamwemera hano mugabo nanjye ndamwemera injari he n'umugabo nanjye ndamwemera atanga agaciro n'umugabo nanjye ndamwemera Yesu wacu n'umugabo nanjye ndamwemera abaje kuvumba batagira invitation batangira kubwira abari muri protocol bati hari ntacyo twabonye murebe na hano ntacyo twabonye urusaku ruba rwinshi mu bukwe ariko Yesu yarabwicayemo abavuga baravuga ariko Yesu abwicayemo reka nkubwire ikigeragezo cyose wagira icyari cyo cyose uri kumwe na Yesu nta gaciro gifite kuko Yesu ni umunyembaraga hamwe n'ibitugerageza ducira kanzu mwamwongera amashi iyo uri kugeragezwa Yesu ahicaye nta kibazo oya niba kuvuga ari kumva nta kibazo buri wese avuga uko ashaka Yesu ari nta kibazo iyo ahagurutse amagambo ashira ivuga
takangwa nigiye wamaze mu kigeragezo takangwa n'amagambo bari kuvuga kuko iyo hagurutse acecekesha byose those people in the house, they say, protocol, what happened? Then the one in protocol, they say, we have told this man, we told him to never go that far. We told him to go in a cheap place. Then he said that he spoke to God. Then at Kanyarira, God said that he will rescue him. And at Ndabirambiwe, God told him that will make him get well. Abari muri protocole bati none kwa sebye. And the people in protocol said, so he's now ashamed. Abari muri service bati none fantasy ravahe. The people in service, they said, where are we getting soda? Turashimira Yesu kuri ibishoboka mu bitari kuzashoboka. We thank Jesus who takes impossible. Ibitari hora birema ngo bibeho. Maze n'ibyapfuye arabizura. And he resurrects even the dead. Hela aprozinen. Ibitariho arabirema bikabaho. He creates what's not there to live. Upfa kuba uri kumwe nawe gusa. Just that you're with him. Noneho rero. Then after. Nyina wa Yesu yaraburimo. The mother of Jesus was in the wedding. Abona ukuntu bari kuvuga. When he looked at the way they were saying. Abatarika abantu bazi imbaraga. Umugabo wicaye muri iri teraniro ndavuga Imana neza n'abigishwa nabo ntabwo bazi imbaraga z'uwo bazanye nawe Mariya avuga ati njyewe Mary said, I cannot be scared kuko ndi kumwe n'utegeka ibihe. Because I'm with the one who supports who commands the time. Ikintu kizagufasha kunesha ni ukubanza guha agaciro imbaraga z'uwo twiringiye. First to value the power of the one who believes. Ni munyumve cyane. Ikizagufasha kunesha, ikizagufasha gukomera kandi bigukomeretsa bigihari ni ukubanza guha imbaraga ukamenya agaciro imbaraga z'uwo ringiye ni umugabo w'intwari abatagira agaciro baha agaciro abo bajugunya arabatoragura uwo bataye kuramuzana bugufi mu mukomera amashyi Yesu wacu arakabyara Yesu ashimwe. Praise Jesus. Mariya baratambutse. Then Mary stepped. Agati muhungu wa. He went and told him that my son. Ikibazo cyavutse. We have now a problem. Ariko Imana ishimwe kuba gihari nawe uhari. But praise God that we have a problem and you are there. Musore yatumiye abandi ariko. The man invited others. Nawe aragutumira. But he came to remind about you. Chokora abashungerezi babaye benshi. But the people invited themselves are becoming many. Kibazo kiravutse. And now we have a problem. Ariko ntabwo bamfite kuko ndi kumwe n'ufite igisubizo. But we are not scared because we have the man with answers. Vino kwishize. Wine is over. Yes, ati mubyeyi. Then Jesus said, Mom. Uzi ko igihe cyanje kitari cyagera. Don't you know that my time is yet on? Yes, ati mwana wa. Jesus said, Mariya ati mwana wa, sorry. Mariya ati mwana wa. Mary was like, ntabwo igihe kigutegeka. You were not commanded. Ahubwo wowe utegeka igihe. But you are the commander of periods. Ntabwo ibihe biri hejuru yawe. The periods are not above. Ahubwo wowe uri hejuru y'ibihe. But you are above periods. Ndabizi urashoboye. I am sure that you capable. Nge naragutwite ndakuzi. I was pregnant. Nubwo hari abatakwemera. Ariko njyewe ndakwemera. Ndabizi buryo kiwe mvuganiye. I know the way you spoke on my behalf. Yes, ati jari harya. Then Jesus said, wait. Mariya ati cyagihe uri munda yanjye sindi wamvuganiye. The time you were in my home, didn't you speak in my house? Munda. Weren't you in my home? Maria ati njewe. Mary said, nubwo abantu batakwizera. Nge wagutwite ndakwizera. Nge wakubyaye ndakwizera. Cyane kuri udasanzwe. Nagutwite mu gihe kidasanzwe. Nakubonye mu gihe kidasanzwe. Utegeka igihe. Ntabwo igihe kigutegeka. Iyo aranje nka kwa kundi wiyaranje uri mu muzi ko Yesu yavuganiye nyina. Did you know that Jesus spoke on behalf of his mother while the mother was pregnant of him? Abantu batari kunyumva de. Oya. Ejo bundi. Some days ago.
ngo Yosefu asabye Mariya. What Joseph was dating Mary. Abantu babwiye Yosefu batuziko sheri wawe atwite. The people told Joseph that did you know Joseph that your sister was pregnant? Joseph was the, like a curse in the name of the Lord. Yosefu atinda netarariza ndashwiragiza ndashwanyaguza ndamenagura. Joseph was like, I neutralized, I cut, I spare, that I spare, that your wife has cheated on you. When you are in the calling, you become a problem. Everyone in the calling, you become a problem to those who were not called. They told Joseph that Mary, she has started to become brown. Joseph was like, don't lie to her because of her suffering. And I know what God spoke about her. Others said, even though God can speak about her or not, but both Joseph of them. Then Joseph was like, we can't be ashamed because it's been 7 days praying. Joseph n'iminsi makumyabiri n'umwe tuyirimo. Then Joseph said, and we are still praying 21 days. Nta muntu useba asenga. No one can be ashamed while you pray. Nta useba asenga. No one can be ashamed while you pray. Iyo dusenze amasengesha dutanga imbere. Ibyari kudusebya bidahura n'amasenge. Iyo dusenze amasengesha dutindira ikiraro. Abandi baguye tukahanyura. Iyo dusenze amasengesho atera Imana gukora. No mu gihe kitari icyo gukora. He was not supposed to work. Yes, Hashim. Praise Jesus. Babwira Yosefu bati nikimenyimenye. They told Joseph that even the son. Yambaye mariniyeri. He is now in the dresses of those women who are. Joseph ati nzabigenzura ndebe. Joseph said, I will try and check for myself. Ubona ngiye kubona Maria ko karatwite. He doesn't know the way it happened and he realized that she was pregnant. Bibiliya ivuze iki? The Bible said what? Joseph ngo yari umukiranutsi. Joseph was righteous. Bifurije gukiranuka. I wish for you to be righteous. Kugera ku rwego. Till the time you got on the Imana igutangira ubuhamya. God will give out testimony for you. Bifurije kuba umukiranutsi. I wish for you to be righteous. Kugera ku rwego. Till the level. Imana n'umwana wayo n'umwuka wera bagutangira ubuhamya. Nubwo abantu bagusebya, Imana ikwemera. Nubwo abantu bakuvuga, Imana yarakuvuzeho mbere. Ibyo byose bitagaciro. Ibyo Imana yavuze bikagira uburemere. What God said, what God valued. Yosefu ngo yari umukiranutsi. Joseph was righteous. Aravuga ati sinda benga sheri wanje mu ruhame. And he said, I won't deceive my wife. Ndabikora mu ibanga. I will make it happen secretly. Iyo usomye Bibiliya ivuze iki? When you read the Bible, what does it say? Ngo igihe akibitekereza. That as he was thinking about it. While he was still thinking about it. Iyo usomye biravuga ngo nuko marayika w'umwami Imana. When you read the Bible, it says abonekera Yosefu mu nzozi. Appeared to Joseph in dreams. Iyo ugiye mu isezerano rya kera. When you go in Old Testament. Marayika w'umwami Imana ni Yesu. Aho uzasoma hose havuga ngo marayika w'umwami Imana ni Yesu. Noneho rero Mariya mutwite. Then after while Mary was pregnant. Yosefu ngo igihe akibitekereza kumubenga. What Joseph was still thinking about deceiving her. Yesu aravuga ati ubuzima bwose ndimo mburinda gukorwa n'isoni. Jesus said whatever life I can belong in a protected person. He became out of the mother's womb. And he appeared to Joseph. And he told him that, listen, old man. Then Joseph said, I'm not an old man. I was getting myself ready for the wedding. Yesu ati witinya kurongora umugeni wawe. Then Jesus told him that don't inda twite ntabwo ari iy'ubusambanyi ahubwo ni iy'umwuka wera. Haleluya. Yosefu ati ni guco bimeze. Yesu ati niko bimeze kuko imbuto iri mu nda izavamo umukiza uzakiza abari mu isi bose. Ibyaha bya Savior will rescue people from their sin. Yosefu ati mani mbabarira amagambo menshi. Then Joseph was like, may God forgive me. Yosefu ati mani mbabarira cyane kureba kubitagira umumaro. And he said, may God forgive me to look at what is not important. Yosefu bwakeye mu gitondo. Came to another day. Aragenda sanga Maria ati Sheri. And Joseph went and met Mary like she. Honey. Mani mbabarire kumva amagambo y'abantu. May God forgive me to hear from the people's words. Naraye mvuganye na marayika. The angel spoke to me tonight. Maria abwira Yesu ati cyage waramvuganiye. Then the angel told Jesus uko wavuganiye rero.
The way you did. Tabara n'uyu wagutumiye. Ntabwo utetereza abagutabaza. You don't think abakwiringira ubahora hafi. Mutabare, mutabare. Call him and help him. Muzimamvu Yesu yaravuze ngo igihe cye ntabwo cyari cyakagera. Do you know the reason why Jesus said that his time was not yet? Nta muyuda umugabo cyangwa w'umusore of a man wari wemerewe kuvuga ataruzuza imyaka 30 before he completed 30 years. Icyo gihe rero Yesu ntabwo yari yakuzuza imyaka 30. At that time Jesus was not yet 30 years. Dore ko ibyo agendaga akora yabikoraga mu ibanga. Look, as well that whatever he would do, he does it in secret. What ibyo yakoze ku mugaragaro, what he done live, yari yarujuje imyaka 30. He completed 30 years. Cyane ko yabanye n'abigishwa imyaka 3 and a half. Just that he was with us. Akora imirimo n'ibitangaza. Making miracles and signs. Iyi myaka 3 and a half yashushanyaga iki? These 3 years was which meaning? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Yashushanyaga ko natwe tuzamara imyaka 3 and a half mu kirere hapimwe imirimo. It had a meaning that we shall spend. Abakora neza, hallelujah. Tuzamara imyaka 3 and a half hari gupimwa imirimo yabera. Tuzongera kumara imyaka 3 and a half turi guhanagurwa amarira. Turi guhozwa amarira. Amarira yose waririye muri uyu murimo mu myaka 3 and a half azaba ari kuyaguhanagura. Ingorane zose wahuriyemo nazo, amakuba yose twahuriye nayo muri uyu murimo, imyaka 3 tuzaba turi guhanagurwa amarira. Bivuze ngo iki? Twaba ari kurira uyu munsi tukomere tube mu murimo w'Imana. Hari igihe cy'imyaka 3 and a half tuzamara duhanagurwa amarira. Tuzamara duhanagurwa amarira. Haguruka utere haleluya. Stand up and shout haleluya. Then Jesus was like mother. Haleluya. I have 3 nationalities. Icyambere. Number 1. Yesu yagiraga ubwenegihugu butatu. Jesus had 3 nationalities. Mutikagira inkuru. Say, tell us the story. Mbobabwire. Muracyafashwa. Are you still helped? Ego muracyafashwa. Haleluya. Haleluya. Umushumba ndi kubona ari guseka ubwo yafashijwe. I can see the shepherd is smiling, maybe he's helped. Ubanza ndagaruka vuba. I think abara warunkumbuye ha nubwo nimugoro watwari turi kumwe. Haleluya, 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 haleluya. Ubundi Yesu yagiraga ubwenegihugu butatu. Jesus had 3 nationalities. Yagiraga ubwenegihugu bw'ijuru. He had nationality of heaven. Yari afite ubwenegihugu bw'isi. Nationality of earth. Akagira n'ubw'ikuzimu. And nationality of hell. High glow and nice. Yari afite ubumana 100%. He was God 100%. Akagira n'ubumuntu 100%. Aha rero yakoresheje ubumana nubwo igihe cye kitari cyakagera. The power of God, even though his time was yet. Ubwo yari yicaye abwira abahereza atumva we. He was sitting and told the waiters. Muvoma amazi. Fetch water. Mwuzuze ziriya ntango. Complete those baskets. Kambabwira akantu karyoshye. Iki gitangaza Yesu yagikoze yiyicariye. Jesus performed this miracle. Naringize ngo ibyakunaniye Yesu abikore yiyicariye. Ibyari bigiye kugusebya abitesha agaciro yicaye. We ntabanza kwinyeganyeza. We ntabanza guhaguruka. Abitegeka yiyica. Riye. May Jesus command your sitting. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hello. Naringize ngo Yesu
akora ibyakunaniye yiyicariye. May him perform what failed you sitting. Oya abikora yiyica. May Jesus perform them. Umva icyiza cy'uyu mugabo abikora mu ibanga, abamwicaranye ntibamenye uko byage, abikora mu ibanga, abamwicaranye ntibamenye uko byagize gute. Babategereza kurakorwa n'isoni, bakurebera mu myaka umaze, bakakurebera muri karitsiye, bakakurebera mu bana bavukanye nabo, hanyuma agategeka yiyicariye, abitegeka yiyicariye. Haleluya! Bazatungurwa no kubona uko bari batekereza kuza atari kubaye. Ndashimira Kristo ubuzima bwose arimo aburinda gukorwa. Mani baho umugisha. May God bless you. Nikumba mwese nabashira ku mugongo. I feel I can carry you all on my back. Bakubesha ngo uzaseba. The people lies to you that you will be ashamed. You will not be ashamed with Jesus. Kamuntu usabana na Yesu. No one can be ashamed with Jesus. Yesu akizi gisebo. Jesus fears. Oh, wasebeye. Where you can be ashamed. Nihagusebezurira. It's where he rescues you from. Narimvuze ngaho wasebeye. I said, where niho Yesu aza kagusebezurira. It's where Jesus comes and vuze kinyaruhengeri di aho watereye agaciro nihaguhera agaciro. Ntabwo igitangaza kizabera kure y'ikibazo wagize, aho hafi y'ikibazo niho igitangaza cyawe gituye, aho hafi y'aho waruririye niho igitangaza gituye. Aba bakubwiye ko utazatabarwa bakavuza induru nibo bakuvugirije impundu, aba bavuze ko uzaseba nibo bagukomeye amashyi. Tera haleluya. Aka kantu uragaturira uzikurinda mana, uzikurinda mana, uzikurinda tugiye guseba, uzikurinda urahagarara, uzikurinda yewe mana, uzikurinda mana we, uzikurinda dijarihe, uzikurinda dijarihe, sinzinanje mumubwire yego aze hano yego mukoma mashi yego mukoma mashi yego mukoma mashi yego yewe mana, uzikurinda mana we, yewe mana, yewe mana, mukoma mashi, mukoma mashi, mukoma mashi, yewe mana, uzikurinda mana we, uzikurinda urekera ho none urata. Then Yesu yicariye, while Jesus abaravuza atumba we, they say, he said, "Muvome." Listen, you ikani ngo habaga amazi aryoshe. At Ken there was so sweet water. Then they said, what if we fetch it? Yes, that is on Tango Zirahu imbere. Then Jesus said, look, ngo hari intango zarizara genewe gukaraba intoki, which was there so that people could wash umuco w'Abayuda wari umeze, as the Jewish culture was. Mbese uko mubona abasilamu, the way you see Muslims, binjira mu rusengero bamaze gukaraba, they enter after washing their feet. Uko niko byari bimeze, nta wari wemerewe kugera muri sala atarabanza gukaraba. No one was allowed to reach in the main hall. Bivuze ngo izi ntango nizo bari bakarabiyemo. It was which they used to wash their hands. Baramubwira bati izi ntango ko zirimo ibizi bibi. Then they told him that it has water. Yesu ati mwebwe nimuvome gusa. Then Jesus told them, kandi musukemo. And pure water in. Abandi bati ko harimo ibisabunera. And others said there are some. Abandi bati bya movit byose twa karabiyemo. Wasu bashatse gukora iki? What does he want to do? Abamenye bya Yesu n'abamwekereye, abazi imirimo akora n'aba babugufi bwe. Abamenye uburyo katabara n'abahora bugufi bwe. Haleluya. Wakora ibirenze iby'abantu bakora. Uko abantu batekereza ntabwo ariko atekereza. Ashoboye byose, ari hejuru ya byose. Avuga ati nimudahe.
muvome musukemo. He told them to fetch. Abantu bati subwe ibi bisabone nibyo ashatse guha abantu. And the people said, is he in need of giving these people? Yes, ati ni mwuzuzi intango. Then Jesus was like, kandi amazi muyageze ku rugara. Until it gets full. Ayavoma batazi ko biragenda. They fetched without knowing. Ngo bamaze kuyavoma. After fetching. Bari bazi ngo ubwo nayo nayo gukaraba. They knew that it was Yesu abwira abahereza ati ngaho mudahe. Then Jesus told the waiters that get water. They said, are we going to get this water for what? Mukodaha sinzi ukuntu umuhereza asomyeho ati abandi bati ibyo bisabune siko ukomeje kubigotomera. Umuhereza ati mwebwe muzi ngo ni ibisabune haje mwa kandi kantu. The waiter tested the water and said, you don't know what I'm drinking. It's something very sweet. Kutari kuduhereza. And others was like, why don't you share with us? Babona yakomeje kunywa. They found that he keeps on drinking. Hallelujah. Hallelujah. Ngo barangije bajanira umusangwa mukuru. Then after they took to the man. Asomye yanga gukuraho. After he was drinking. Asomye yanga gukuraho. After drinking he felt to stop. Atangira ati wa mukwari he. He started saying, where is the groom? Wa mukwari he. Where is the groom? Adutabariraho. He rescues where. Twari tugiye gusebera. We were to be a wa mukwari he. Where is the groom? Umukwati ndi hano. Like Musangwa mukuru ati natashe ubukwe bwinshi ariko ubu burantangaje. Niko ibi ni ibiki? Ibi ni ibiki? Ndashimira Yesu anyuranye amaboko. Anyuranye amaboko. Aho wari kugwa kwa gutabarira. Aho wari kwamarira ubusa kwambikira. Aho wari ugiye kumwarira. Akahaguhera icubahiro. Tindiko. Abandi babanziza icyoshe abantu bamara guhaga bakazaniza ibishe wowe kudukoreye agasha twabanjiza icyoshe iziheruze zo zirusha izindi kuryoha bivuze ngo iki aya mazi ari mu ntango yasobanuraga iki ibyaha byawe ibyaha byanjye twari babi We had already the dog. Yes, afata maraso ye. Then Jesus took his amena ku byaha byacu. Ahari ububi. Habone kubwiza. Twabari baratawe. Ako kanya tubona agaciro. Twebwe abari babi. Tuba abana b'umumaro. Twebwe abatari ubwoko. Duhinduka ubwoko. Abanyumvise haleluya. Niyo mpamvu uzabona umuntu ahagaze hano ati haleluya. This is why you will find a person standing here and say hallelujah. I was a mother. Ariko nahuye na Yesu. But I met Jesus. Ahari ubwicanyi. Where I was mad. Ubu hari ubugingo buhoraho. Ahari ukunywa inzoga. Ubu hari ukunywa ji kandi kanyohera. Aya mazi yashushanyaga ububi bwacu. Aya mazi yashushanyaga ibyaha byacu. Aya mazi yashushanyaga iby'abantu batwatuyeho. Aya mazi yashushanyaga imifumo batuvumye. Aya mazi yasobanuraga karandezi wacu. Ariko zigezeho amaraso ya Kristo. Abahinduwe bazima na Kristo. Mutere haleluya. Mutere haleluya. Ntabwo uzasaba Yesu muri kumwe. Ntabwo uzamwara Yesu muri kumwe. Muvuge ngo amen. Shout amen. Ayo majwi akubwira kuzaseba. Yabwire ko Yesu muri kumwe. Izo nzozi zikubesha. Zibwire ngo Yesu muri kumwe. Haleluya. Haleluya. Umvira ijambo impamvu ryaryoheye. Listen to the reason why the word has been Numusangwa mukuru ngo ntabwo yamenye ibyabaye. Keretse abahereza. Haleluya. Haleluya. Turashimira Yesu. We thank Jesus. Ko twebwe abamwemeye. That us who accepted him. Tukizera izina rye. We believed in his name. Yaduhaye ubushobozi. Haleluya. Bwo kwitwa abana b'Imana. His children. Twari babi. We're bad. Ariko kubera kwegera Yesu. But because of staying close to Jesus. Mabanga. He keeps on knowing mysteries. Ibigushije abandi twe ntibitugusha. Was taking others down. Ko Yesu. Ibyo akora tuba turi kumwe nawe. Turi bugufi bwe. Yatwigije hafi. Mu buryo bw'umwuka. Muvuge ngo amen. Shout amen. Muvuge ngo amen. Shout amen. Musangwa mukuru ati natashe bwinshi.
Then the MC was like, I attended many weddings. I am so surprised with this wedding. Others start with what's bitter. And they finish with what's bitter. Nothing else which has made a man surprise in his wedding. Urugo rwawe Yesu narwicaramo ntabwo ruzasenyuka nk'uko abantu babivuze. Ubuzima bwawe Yesu azabwubaka, azatesha agaciro ababusenye. Wowe ngurikiye utarakora ubukwe, iyo Yesu ari mu buzima ubukwe buboneka baravuze ko butazabaho. Wowe wirukanwe mu kazi, ungurikiye kuzana ubuhanuzi uvuga ngo Yesu muri kumwe ntuzaseba, Yesu muri kumwe ntabyacitse, Yesu muri kumwe uzageraho abantu batari bazi kuzagera, Yesu muri kumwe uzatabarwa bayoberwe. Ndashimira Yesu, ndashimira Yesu, ndashimira Yesu. Iyo muri kumwe ari yaranje akagutabara, kuko yuzuye ubutabazi atandukanye n'abantu mu mukomera amashyi. Ibi byo kubanziza iryoshe bagaherukiza iryoshe byashushanyaga iki? Twahuye na Yesu, amateka arahinduka. Uhura n'umuntu ari guseka uti kuri guseka, hati ni Yesu wangiriye neza. Wambaye neza mu mibyizi ni ukubera Yesu. Abana uko bari kwiga ni ukubera Yesu. Twahuye nawe tubabaye aduha ubuzima, muvuge ngo amen. Twari twarabaye babi ariko duhuye nawe aduha ubuzima. Na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, na nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Mwakire neza ijambo ry'Imana, mukomere Imana yacu amashyi, mukomere Imana yacu amashyi. Kuzaniye ubuhanuzi, reka kwiheba, reka gucika intege. Aho ubutabazi bw'imiryango butari, ubutabazi bwa Kristo burahari. Aho amafaranga adashoboye gukora, imbaraga za Yesu zirakora. Aho abakomeye badashoboye, dufite Imana ifite amaboko, dufite Yesu ufite amaboko. Haleluya, haleluya. Ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni, ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni. Yaduhamagaye atarebye ku myaka, yaduhamagaye atarebye ku mashuri, yaduhamagaye atarebye aho tuvuka. Aremeraza muri twe abatari ubwoko atugira ubwoko, abari hanyuma y'abandi atwegeza imbere. Mureke twese duhaguruke dutere haleluya. Tugiye gusenga Imana. We are going to pray. Amasegonda 50 seconds. Uri gutekereza ku buzima bwawe. Thinking about your life. Subiza amaso inyuma. Think backwardly. Aho uvuka. Where you were born. Buryo kiwizi. The way you were schooled. Oya, subiza amaso inyuma. Think backwardly. Wabayeho badashaka kubaho. You lived what they didn't wish you to. Wize bigoranye ari kuriga. You were educated in a difficult manner. Dopiske fai Grenadine. Bahize mama gutwite, ariko Imana yorosa mama nawe irakorosa. Uri gukamba kamba Imana yarahabaye, uri muri primary Imana yarahabaye. Cyagiye biranga Imana yarahabaye, imiryango ikwihakanye Imana yarahabaye, urwaye indwara wanga kutazakira Imana yarahabaye, uryama uvuga ngo ntiburaca yarahabaye, udapoza kabiri uvuga ngo genda nta kazi Imana yarahabaye. Turashimira Imana ikora ibirenze ibyo abantu batekereza. Turashimira Imana itubereho abantu batareba. Turashimira Imana ituvugira. Turashimira Yesu wavuganiye Mariya. Turashimira Yesu wiyaranje mu bukwe bw'i Kana. Turashimira Yesu, turashimira Yesu. Wibutse amateka yawe. Gira Yesu ngo turacyakomeje kuba inshuti, kuko ubuzima bwose urimo uburinda gukorwa n'isoni. Aya majwi yose wumva yatesha agaciro,
Kristo ari hejuru ya byose. Abakubwira ngo kanseri ntikira, dufite Imana ikiza kanseri. Abakubwira ngo byararangiye imyaka yawe, ngo wageze no muri menopause, dufite Imana yahaye Sara umwana, dufite Imana itanga kubyara, dufite Imana. Aho bavuze ko utazabyarira niho uzabyarira impanga. Aho bavuze ko uzasebera muri kiriya gihugu, Imana niho igutabariye. Burya ntabwo Imana iba ahantu, ahubwo Imana iri mu muntu. Ubuzima bwose urimo n'ubu uri kumwe na Kristo azakurinda gukorwa n'isoni. Mu busore bwawe, mu bukumi bwawe, mu budamu bwawe, kuba uri umugabo, hari andi maboko ari hejuru yayakurwanije. Ni amaboko ya Yesu. Nimwakire ubutabazi, nimwakire ubutabazi. Ntiwongere kwiheba, ubwire amajwi yose aguca intege ngo muceceke. Yesu turi kumwe. Haleluya. Munyemerere dusenge. Bwira Yesu ngo ni wowe nshuti nziza. Abandi bategereje ko duseba, wehe uba uri gushaka ikiratuma tugira agaciro. Haleluya. Bwira Yesu ngo sinzakuvaho. Uri inshuti idahana, ntabwo uri nk'izo mwese. Tidiskela done taigo ezavene kaigre ibyimana ikora biradutangaza, ntanuwabimenya uko biri, ariko ari kwico nzino kw'ibyimana ishaka ari byo kwiriye gukora. Ariko ari kwico nzino yiririmba utekereza ku buzima bwawe ari byo kwiriye gukora. Urugendo ariko ziko nzabimenya, ni kuki turiza ibyago biriho kandi ibyo mugiye warakorewe. Ni kuki turiza ibyago biriho kandi ibyo mugiye kandi nkukweriya yajyanywe n'ingoga nanjye uko niko nzava. Ubw'ibyago byose izaba rishize hariho guhimbaza Imana. Ubw'ibyago byose gukoma amashyi rishize hariho guhimbaza Imana. Ubutegereje kandi nihanganye kuzasobanukirwa. Unyemerere tubwire Yesu ngo turacyakomeje kukugira inshuti. Ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni. Nushaka ubu utuye mu manegeka, ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni. Ntabwo wari wabyara ariko ufite ibyiringiro bifite ubugingo. Haleluya. Uri mu mahanga, nta byangombwa ufite.
kuzani ubuhanuzi buvuga ngo ubuzima Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni. Mbonye abantu badukurikiye, harimo abantu bane badafite ibyangombwa, Imana ihaye ibyangombwa. Mbonye hari ingendo ziri gufunguka muri twe. Mbonye hari inkuru nziza muri twe za Nodena Gross. Mbonye hari amashuri kwiga kaminuza biri muri twe. Mbonye hari abantu badepoje Imana ihaye akazi. Mbonye abantu bafite ikibazo mu nda Imana ikishije. Umuryango warakwanze ariko humura Yesu ari mu buzima bwawe. Uri gucuruza bikanga ariko Yesu ari mu buzima bwawe. Aho ubona byangiye Yesu arahari biremera. Aho ubona byari birangiye Yesu arahari. Hallelujah! Mureke tuzamure kwizera. Uvuge ngo Yesu. Kuba turi kumwe birahagije. So pigle le dai. Yesu ashimwe. Praise Jesus. Yesu ashimwe. Praise Jesus. Yesu ashimwe. Praise Jesus. Mbonye marayika hano. I see the angel of God here. Mbona ari kugenda atera kashe. Atera kashe. Atera kashe. Atera kashe. Numva ijwi ry'Imana rimbwiye ngo muri twe hari abantu benshi bari bamaranye igihe amasezerano yaheze mu kirere ariko marayika ateyeho kashe. Marayika ateyeho kashe. Ibyangombwa byawe byaheze mu kirere. Waradepoje ntiurabona igisubizo. Umva ubuhanuzi ntiwakira igisubizo kizima. Mbonye amashimwe menshi aha. Nyakubahwa mushumba. Mbonye urusengero runini cyane. Mbona urwo rusengero ni etaje. Mbona ibiro byawe biri hejuru. Mani irambwira ngo ninkubwire ko yubwayije kubyikorera. Ntacyatuma izina ryayo ritukwa. Kuko uhagarariye Imana ku isi nayo iragushigikiye. Kuko uri umwambasaderi mwiza nayo yerekanye ko ariyo yagutumye. Kuko uko yagutumye ari kuyikorera nayo ishigikiye igisohotse mu kanwa kawe. Mbonye marayika atanga imiti. I see the angel of God giving indwara z'imitwe muri twe zirakize. Waryama gukabura ibitotsi. Imana iguhaye ibitotsi. Mbonyemerere dusenge. Uri mu iri teraniro ntabwo urakira Yesu nk'umwami n'umukiza. Uri mu iri teraniro wari warasubiye inyuma. Iminsi yakurushije imbaraga uradohoka. Ariko umugabo witwa Yesu afite imbaraga ziri hejuru y'ibihe. Yashobora kukugezaho abantu batari kuzakugeza. Uyu muntu utarabatizwa cyangwa abatizwa agasubira inyuma uvuze ngo Yesu. Ubuzima bwose urimo ubwo uburinda gukorwa n'isoni ingira muri nje. Abo bantu bazamura ikiganza. Zamura ikiganza mushumba niwe urasenga kuko biri mu nshingano z'abatambyi. Zamura cyane. Zamura cyane. Mana iguhe imbaraga zo gushobora kunesha. Wihana ibyaha ukongera ukabisubiramo. Ubu ntabwo ukijya ku igaburo. Ntaho ukibarizwa. Ariko Yesu arashaka kwinjira mu buzima bwawe kugira ngo aburinde gukorwa n'isoni. Wiringa ibindi bigukoza isoni ariko ubuzima Yesu arimo aburinda gukorwa n'isoni.